Yesu bavandimwe nshuti za bigira Yesu tugeze kuwa kane w'icyumweru cya kabiri cya Pasika. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mutwe wa gatanu umurongo wa 27 kugera kwa 33. Umutegeka w'abarinzi b'ingoro azana intumwa babahagarika imbere y'inama nkuru. Amaherezo bitambo mukuru arababaza ati twari twarabihanangirije dukomeje kutazongera kwigisha mwitwaje iryo zina. None dere Yerusalemu yose mwayujujemo inyigisho zanyu. Murashaka rero kuduhamya amaraso y'uwo muntu. Petero n'izindi ntumwa barabasubiza bati tugomba kumvira Imana kuruta abantu. Imana y'abasokuruza bacu yazuye Yesu uwo mwishe mumumanitse ku giti. Niwe Imana yakurishije ububasha bwayo ngo bo mutegetsi n'umukiza kugira ngo aronkere Isiraheli ukwisubiraho nibabarirwa by'ibyaha. Turi abagabo bo kubihamya twe na Roho Mutagatifu Imana yahaye abayumvira. Bongo babyumve umujinyi urabasya maze batekereza kubica. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi tuzirikana ni 34. Umunyabyago yaratabaje Uhoraho aramwumva. Nzashimira Uhoraho igihe cyose, ibisingizo bye bizahora ubudahwema mu munwa wanjye. Nimushishoze maze mwumve ukuntu Uhoraho anogera umutima, hahirwa umuntu abereye ubuhungiro. Umunyabyago yaratabaje Uhoraho aramwumva. Uhoraho ashyamirana n'abagiranabi kugira ngo azimanganye ku isi icyatuma babiyuka. Intungane ziratabaza Uhoraho akazumva maze akazikiza amagorwa yazo yose. Umunyabyago yaratabaje Uhoraho aramwumva. Uhoraho aba hafi y'abafite umutima washengutse, akaramira abafite umutima wihebye. Intungane igira ibyago byinshi ariko buri gihe Uhoraho akabikiza. Umunyabyago yaratabaje Uhoraho aramwumva. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Yohani mutwe wa 3 umurongo wa 31 kugera kwa 36. Muri icyo gihe Yesu akomeza guhamya ibimwerekeyeho agira ati uza aturutse hejuru abasumbye bose, naho uza aturutse mu isi abari uw'isi kandi avuga iby'isi. Uza aturutse mu ijuru azasumbye bose, ahamya ibyo yabonye n'ibyo yumvise, nyamara nta muntu n'umwe wakira ibyo ahamya. Uwakira ibyo ahamya aba yemeza ko Imana ari nyakuri. Uwo Imana yatumye avuga amagambo y'Imana, kuko Imana itamuha roho wayo imugerera. Imana Data ikunda mwana, kandi ibintu byose yabishyize mu maboko ye. Uwemera mwana agira ubugingo bw'iteka, uwanga kwemera mwana ntazagira ubugingo, ahubwo uburakari bw'Imana bumuhoraho. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bakristo bavandimwe, Yesu akuzwe. Hari indirimbo tujya turirimba ngo urugamba ruzashira twibere mu mahoro, ibibazo bizashira twibere mu mahoro. Petero ndetse n'izindi ntumwa nyuma y'izuka ry'umwami wacu Yesu Kristu basabwaga byanze bikunze guhamya iyo nkuru nziza isumbye izindi zose, guhamya icyo gitangaza gikomeye. Petero n'izindi ntumwa ntago bateye ubwoba n'aba bayobozi n'aba batware. Umutegeka w'abarinzi b'ingoro azana intumwa kuko twabyumvise babahagarika imbere y'inama nkuru. Umuherezo bitambo mukuru rero babaza ati twari twarabihanangirije gukomeza kuvuga iby'iryo zina ndetse n'ibyo bitangaza byose, none murashaka kuduhamya amaraso y'uwo muntu? Petero akavuga ashize amanga. Tugomba kumvira Imana kuruta abantu. Ingira ijambo rikwiye kwizerwa. Tugomba kumvira Imana kuruta abantu. Iyo umuntu yumviye Imana akagira ukwemera akayikomeraho, byanze bikunze ibintu byose bigenda neza. Ibintu byose bigenda neza. Kandi tujya tunabirimba ngo ibintu byose iyo biri mu Mana bigira gute? Bigenda neza yemwe. Nuko batangira kubabwiza ukuri. Imana y'abasokuruza bacu yazuye Yesu uwo mwishe mumanitse ku giti cy'umusaraba, uwo mwebwe mwishe. Bona butwari, ntago ari ubwa buri wese, ntago ari ubwa buri wese, kuko bumvaga bafite imbaraga za Roho Mutagatifu, bumvaga bakomeye, bumvaga Yesu bari kumwe. Nuko bakamamaza inkondo zabo bashize amanga. Burya umuntu wamaze kwakiriza imbaraga z'Imana nta cyamuhungabanya, nta n'umuntu n'umwe wamukanga badi
namwe rero nimukomere nibwo mwahura n'ibitotezo n'ibigeragezo nimukomere ku mana nayo izabakomeraho igihe n'imbura gihe mujye mumutabaza kandi azabumva kandi abakorera ibitangaza ivanjili y'umunsi yo twakomeje kumva uyu muntu uzaturutse hejuru abasumbye bose ariko turuka mu isi aba ari uw'isi reka rero mu magambo makeya duharanire kuba mu isi tutarabisi ahubwo twakire waje aturutse mu ijuru kandi akatuzanira ibyiza by'ijuru icyo twabonye n'ejo n'urumuri yaje atuzanira kandi yifuza ko tumurikirwa natwe tukamurikira abandi uwamaze kwakira Yesu amuha n'abandi kandi akabamurikira ibyo byose bikazatuma tugira ubugingo bw'iteka ariko twabonye ko uwanga kwemera mwana atazagira ubugingo ahubwo uburakari bw'Imana buzamuhoraho icyazana ngo nanjye cyangwa se wowe uburakari bw'Imana tuzaburokoke kuko tuzaba twakiriye Yesu ndetse n'inyigisho n'ibyiza yaje atuzaniye Yesu ndakwemera kandi Yesu ndagukunda Yesu ndakwemera kubera ko ushobora byose aka kanya rero nongeye kukwiyerekana nongeye gukwereka n'abanjye bose kugira ngo tugire neza udehe kukwemera udehe kwakira urumuri rwawe kiruta byose tuzahure mu bugingo bw'iteka mwese rero mbifurije kwemera Yesu Kristu bifuje kubona ibyiza bimuturukaho mwese mwihebye mwumva murwaye mwumva mwarabuze cyangwa cy'ubuzima mwumva mwarataye ukwemera Yesu ngo yaje kandi aje kuduhumuriza aje kuduha byose aje kutubera byose nyagasa neza abaho umugisha kandi ahe umugisha birimo